Dore ya sugi yacu. Kadeperi. Ubwo mwareka kumva. Oya, mwareka okay, kumva. Okay, tubireke. Sinababwiye ko dore ikimenyetso cy'agasugi. Shamana yigo kuko Agasugi? shiriyo. Original. Ya, ati byo timuke navuze, ntabwo navuga ngo ufite ibitsina kobwa bibiri, ahubwo se reka Eh, nkwibarize. kimwe ari kimwe. Reka uretse mubaze yego, nibyo nababazaga. Baramutse bagufungiranye mu nzu, urumva, noneho bamara kugufungirana mu nzu, bakavuga ngo kuri kujya kuri kujya kuri yitara ubwo ntubona kuri kugera. Ari kuba mu Bakagufungirana mu nzu, bakavuga ngo uzajya wonsa umwana gusa, tuzajya tuguha amata. Yego. Ariko we ntabwo uza, okay, uzajya wonsa umwana gusa, nta kintu wemerewe kunywa. Bivuze nkosa njye Umwana nta we. kintu ndi gufata. Wabigenza gute? Urumva aho ngaho byonyine n'umwana ntazabona icyo yonka, kubera ko umubyeyi biba bisaba nimba ari konka, I mean ari konsa, nawe agira ibyo afata, afata ibikoma, afate amajuice nyine, nawe yitabweho nk'umubyeyi, ko aba afite nyine uri kumukama. None se abarya imyumbati n'ibishyimbo ntabwo Uretse bonsa? maze ikibazo, kuva wavuka umaze gukora imibonano mpuzabitsina inshuro zingahe? Nta na rimwe, ndi isugi. Nawe uhise uhunga, va muri, garuka muri kamera bakubona. Reba hariya wasugiye. Hagarara, oya, jya uvuge ukuri. So, nimurebe Oya, isugi. nimurebe niba ari ukuri, murebere ko ari byo tu. None se ko wirukanka umunyabyaha ngo nta muntu umwirukanye? Dore isugi sha, dore isugi. Oya, oya, Mbese kuri kubiseka? Oya, oya, Erega oya. kubiseka. Mama, njyewe muze. Komana agasugi, oya, rati isugi ni njyewe, barabizi. Uyu mwana. Isugi ni njyewe, mana y'isi. Oya se. Oya. Nyine Isugi ni njyewe, isugi, nibafata isugi. Ibyo ngiye ikintu Isugi gishekeje. irahunga. Urumva, murabizi iyo abantu bakiri isugi bagira isoni. Ahubwo Haguruka bakubona wasugiwe imurikira ariko isugi kuri kugira ubwoba. Rata wanamugana afite isoni. Awe. Ntabwo sime nawe ntukadutere isoni. Dore isugi sha. Oya, ko bisekeje, oya, ni turi Nuko ari isugi kumwe. rata. Nuko ari kumwe. Abanyarwandakazi turi Ntabwo isugi. tubeshya. Ba basore mwabikoranye baraza kubibona ko turi isugi. Oya. Shira naramuka abonye iki Hari umuntu uri kiganiro. bumbone. Shira nabona iki kiganiro yabonye uri kuvuga ngo ni isugi, uzi ikintu wabukoze? Ni ukuri kw'Imana, burya uba ukoze amakosa akomeye kuba wararyamanye n'umuntu, yego ukamwemerera, ukamuha umwanya, mugakora imibonano mpuzabitsina, warangiza ukavuga ngo uri isugi. Uzi ikintu uba uvuze? Uvuze ibintu bikomeye. Uba Njye uvuze ko kubera uba uvuze mbizi. ko ntacyo ashoboye, nicyo uvuze burya. Ubwo Already ukimara kubivuga ukavuga ngo ndi isugi imbere y'Abanyarwanda. Ubwo ntacyo aba ashoboye. Chere wanjye None se ari arabizi. kuba ashoboye iki? Aya ari kuba ashoboye iki? Niba Reka nongere musubirishemo: uri isugi. Njye ndi isugi. Uri Ni isugi. ukuri ni isugi. Ni Ni gute ukuri uri ndi isugi, umukobwa wanjye mugezi? Ni gute uri isugi, umukobwa wo mu mugira? Ese abakobwa bo mu mujyi bose ntabwo Umuhungu Iwanyu w'imanzi. bararoga. Umuhungu w'imanzi aba yitwa iki? Nyine aba ari imanzi. Tandukanya sekita na segiteri. Sekita na segiteri, umurenge, umurenge n'intara. Ndumva kera baravugaga ngo bya segiteri. Ni ukuvuga ngo segiteri na sekita kimwe n'umurenge, ikindi ni intara. Segiteri, oya, byose ni Ubwo ni kimwe. ukuvuga Ahubwo ashatse bimwe kuvuga byose ni kimwe. Igisubizo ni icyane. Okay. Sekita ni umurenge, segiteri aho ngaho ndumva ni ururimi nyine rw'Igifaransa. Tandukanya, urumva? Yego. Tandukanya. Tandukanya, okay, kireka nkiyoreye ikindi gishobora kukunaniza, sibyo? Yego. Nanjye ndaje nkubaze mu kanya. Oya, njye Naje niko nkubaze akandi ndi Dore kusubizamo. kumbaza ibikomeye. Mukamusoni yategereje umugabo w'amajoro 18,000. Mukamusoni yategereje ibihumbi Amajoro 18,000. Yategereje amajoro 18,000. Mbegu kuno yari. Muri bagenzi be bose yaritondaga, yaraberwaga, yari mwiza imbere n'inyuma. Umunyeshuri bakundanaga yagiye kwiga mu mahanga, iyo aramubwira ati: "Dore ndagiye, rukundo rwanjye, uzantegereze." Uwo mukobwa yerezaga muri bagenzi bawe ko yamutegereje amajoro 18000. Mbega ukuntu muri hano akana ko mu jisho! Sha, ndabona ari byiza, mwegere murebane. Ndeba sha, reka imanzi irebane n'isugi. Ariko ubu uzi ko ari byo we, reka mbe mipakuriyemo murebane gutya. Mundebere sha, byaba ari byiza. Ntabyo nzi. Uragira ngo mwande? Njyewe ndi hano mubibone ngo imanzi n'isugi bagiye kurebana. So, nibutse abantu gusura Banyigijeyo. Abantu mwibuke gusura Tereza Comedy. Tereza Comedy ni umukomediye wa danger, my friend. Afite, Imana imbabarire ko mvuze danger, mumbabarire namwe, afite Imana sinema ikubabarire, nziza natwe nziza turakubabarira. ziryoshye ni ukuri. Hariyo yasohoye ejo bundi abayisilamu bari kurya ipirawu. Uzi ukuntu Ego. iryoshye? Iyo bayita gute? Yitwa None se azahora ari umuyisilamu kandi mbona aba yabaye na haramu? So bazanasohore, okay, yego, ni kuri Tereza Comedy no kuri Trump Empire nani ku Isasu TV Show hari sinema. Isasu TV Show. Wowe twakinnye ngiye kugusoma. None ndabona bagiye no gusomanira imbere ya umukinnyi kamera, yankubise ni ukuri. igishyi twagira ngo Oya, Yewe. gukubita urushyi kundi mwacaga inyuma namwe nimubirebe, none bagiye kongera Twari gusomana ugiye gufata ku babibona. ngufu usoma. Nabona bateretse utunwa. We. Uyu muntu noneho yahise antera ubwoba. None se ibintu mwari murimo ni ibiki Yahise kweri ahunga. imbere ya kamera? Mva. Nese Reka ko ari mubwize sinema. ukuri. Yari Oya sinema. rwose, mwari mukabije. Ariko ngo muri sinema ngo hari igihe bijya bibaho umwana abantu bagasambanira. Yego. Oya. Ntacyo ifite. None ubwo urumva nari buza nari kuba ngifute ryari, kandi kuva cyagiye ntaregeze indwara? Genda ubwire mama Yime cyangwa mama Queen. Umva, uri kundusha Kuramo inzoga. umutwe wawe sha. Mbese ubundi sinkoresha inzoga. Yarankuyemo amenyo nyuma yo kunkubita urushyi. So reka twikomereze ikiganiro cyacu. Rata. Ubwo rero- Dore yambaye udufi dongo, ateretse n'intuza. Ngo do ni muri mwadeperi, ni mundorere. Zana uwo mutwe wawe. Rata. Satani Dore umutwe agutama. wa ADPR Dore umeze sha nk'uyu. ADEPR kandi ngo ni isugi. None si isugi babirebera ku mutwe? Izi ni isugi. Oya, umva. Niyo Ambara. ubasha kurenga ku mategeko ya Igitambaro ADEPR, kinini. mwana wa mama. Oya, urumva ubwo akoze icyaha, abasaba Oya, imbabazi we. imbere ya kamera. Ya. Ibi ni Imana haramu. imbabarire. Ariko se kuki muvuga ngo gusuka turyamye ni ikizira? Ntabwo ari ikizira, ariko se Ntabwo ari nari ikizira, ibi ni ukugira ngo Wowe uri isugi, hanyuma wereka nkwibariza ikibazo. Imbaza, ndi tayari. Ariko bareke mbanze mbe inzobe, yandushije. Uri inzobe Inzobe. rwose, Mana yanjye, Rwose. we. Mana yanjye. Ariko Do. nanjye ndakayobe. Reka turebe, kuraho imisatsi turebe. Uyu w'iminwa ye iratukura, ajya ngo kiyoga. Ubu simi yandusha inzobe, reka Ngira ngo turebe. twakirisiza Imana, ngenda ngira ngo twakristo, ariko uzi ko nabyishe, nagombye kuba naje mu kiganiro meze gutya. Uzi ko ari byo, yes, aha. Noneho twe Ubona. Ahubwo nawe uba wambaye ingofero, ya ngofero iri ngo yambare, banza wambare ingofero. Hoya, nawe aya, yambare ingofero tuvange. Uragira ngo sitira yanjye ipfe mani? Reka ngire gutya basi nibura. None se None tuko se- twambaye ingofero niba hatariho imbeho? Rata harakonje. Oya, nanjye nambaye ingofero Twicaye y'imisatsi. ahantu hakonje, ariko mutwihangane. Hari abantu bavuga ngo imibonano mpuzabitsina ngo ituma umuntu agira ubushyuhe, nibyo koko cyangwa baba babeshya? Iki kintu tucyumvikane mu Baza gisobanuro. bazikoze. Cyangwa ni uguku. Njye ndacyari Baza umwana. babikoze, njye ni isugi. Ngo imibonano Uzi mpuzabitsina ko ni ukuri, niba uri gukora iki kiganiro nzagishyira hanze. Njye ndi isugi. Niba uri kuvuga ngo uri isugi, uzi neza ko wakoze imibonano mpuzabitsina, umenye ko utazajya mu bwami bw'ijuru. Ariko Nanjye rata ni ukururu. Keretse- Bajye bakureba. Uretse Reba. bumvise. Reba Ni n'agahe. umukobwa. Uretse bumvise. Dore n'agahere karanga abantu b'isugi. Ese ko nanjye utambaza ko nanjye ndi isugi? Nawe ndi kukubaza nyine. Dore agahere Uri karanga isugi abantu n'imanzi. b'isugi, rata mwakabonye? Nkaba Dore ngaho. n'imanzi. Abantu Nawe bafite aka mujye mwenda gaheri ni kubeshya abantu mwana. b'isugi. Sure. Okay, twese turi hano si kuri gusuka turi uyu mukobwa ubu ngubu chéri wawe sha, niba uzi icyo ari kukubona ikiganiro uri kuvuga, avuga ati: "Sha, uri isugi." Ati n'ibintu. Ayiwe, chéri wanjye, ntiwambonye se? Si ubizi rata? Rero niba Kutaranjyana se? So azakujyana, yego. Aka gasatsi kajye kegera hino kugira ngo karyame gutya, nibyo byiza. Uzi ko n'imisatsi nyikunda, ariko ubu ngubu niciriyeho iteka sha. Gutya ni fresh, yego. So inshuti za Homeland 7 TV rero dukunda kandi tuza ku mutima, mujye mudutera inkunga, mutubwire ibitekerezo, ibyo twakongeramo, ibyo twakuramo, ariko munakore subscribe. Umuntu aramutse yishyura inzu, ukwezi kukagira iminsi 30, ukundi kukagira 28, kubera icyo ayishyura kandi anyway, umuntu yishyura inzu mu minsi, anyway, munsi hano iki kibazo nshobora kuba ndi kukivuga nabi. Umuntu yishyura inzu ukwezi kugira iminsi 30. Yes. Mwarabwiye landlord ko nyuma y'iminsi 30, mu mpera z'ukwezi uzajya uhita umwishyura, ariko ukwezi kukagira iminsi 28. 28. Biterwa n'iki? Ukwezi kukagira iminsi 28. Kuki Ubwo iminsi wamwishyura? 30. Kuki wamwishyura nyine? None se urumva wamwishyura iminsi 30 nyine itaruzuye ukwezi Ukwezi kwarangiye, bizi uko kwezi kwagize iminsi 28. Uramubwira ngo ategereze ku ukwezi kuzuzura 30. Ubwo kwezi ntabwo kuba kurimo, bajya bagukuramo. Okay, iyo bavuze ikinyabibiri, ni iki kiza mu mutwe wawe? Ufite bibiri. Okay, iyo igitsina kitaza kuba aho kiri uyu munsi, tuvugana ku bitsina, kuko ni byiza, wumva cyakagombye baguha amahirwe ngo ugitere ahandi hantu, wumva wagitera he? Nagitera aho kiri. Oya. Nyine bakubwiye ngo ukihakure ko Nyakure. hatari, wagitera he? Mu kiganza. Yewe, njyewe ndifashe. None igitsina Umbajije giteye mu ikibazo kiganza, nagira. igitsina giteye mu kiganza ntiwajya wahora. Yewe, najya noneho wahita Ni ukugenda nkagusuhuza gutya. Tukaba Indi ikaba turasanganye. irinjiye. Ibihe byiza, nshuti za Homeland 7 TV dukunda kandi doza ku mutima, ni nako bizahora, nta n'impamvu n'imwe yatuma tutabikora. Njye nitwa Nshimyimana Simeo, ndabakunda. Urukundo nicyo kintu cyonyine mfite cyo kubaha. So turi kumwe n'abantu rero b'ingenzi, ntabwo ari ubwa mbere tuganiye. Ndananiwe, mfite ibitotsi, ndi gusinzira, ariko of course reka batangire bibwira abantu. Njye nk'uko mubizi nitwa Mariya Chantal. Yitwa Mariya Chantal. Hello, amazina yanjye ni Muza Flora. So ubwo rero turi kumwe n'Umuza Florence, tukaba ndi kumwe n'uwa Mariya Chantal. Ngo Chantal nyine abantu barayizi. Aha. Ariko mutayimagina nka ya yindi. Ya Chantal. Zarihimbye. Ni umuririmbyi. Chantal. Chantale, Chantale. Ni Chantal cyangwa ni Chantal? Chantale. Reba hariya muri kamera. Kuri ka kandi muzi nka Ndi Shanto. kubona agahanga kawe gasa n'akagiye kumera ihembe. Yewe, ni ugukura. Igiti cyamaze kwera. Oya, agiye kujya muri bya bindi njya numva bavuga. Oya, buriya ni igiti kigiye gutanga umusaruro. Oya, abazungu bagiye Ubwo se kumusura, reka igiti se turebe. cyaje ku gahanga? Oya, ni abazungu bagiye kumusura. Aba ni ba bazungu Bageze mu bagiye myaka guturuka muri Amerika. So, reka mbabaze ikibazo, reka mbabaze, mureke mbabaze ikibazo. Iyo umukobwa agiye kujya mu mihango, urumva? Ye, turi kukumva. Ikikubwira ko yagiye mu mihango, amaraso arava, yego? Iyo agiye kujya mu mihango, ikikubwira ko yagiye mu mihango, amaraso arava. Yego, we nyine nk'ibisanzwe. Kubera icyo amaraso ava? Njyewe ukuntu mba mbyumva, impamvu amaraso ava, nyine intanga iba yageze igihe igomba, nimba yabuze intangangabo, kugira ngo bibe byaba fertilized, nyine ibe Fertilized ni igiki mwakajyana? Kugira ngo Yitunganye. intangangabo iyibangurire, ibangurire intangangore. Iyo rero yayitegereje ikayibura, ubwo ikageza igihe, igera igihe mbese igapfa. Ubwo iyo ipfuye, ni uko kubona ya maraso aza hanze. None igihe amaraso ari kubiba yapfuye. Ibintu byiza byo kujya mu mihango ni ibihe? Icyiza cyo kujya mu mihango? Iyo umukobwa agiye mu mihango, ni ikimenyetso kigaragaza ko ari muzima nyine, afite mbese ibiranga igitsina gore. Okay. Wowe Flora, ni iki? Iki? Icyiza cyo kujya mu mihango ni iki? Njye ntabwo nkizi. Kubera iki utakizi? Byaranjabutse, iracyari umwana. Okay, ubwo wenda byaramuje, turacyari umwana. Baramutse bagufungiranye mu nzu, ufite umwana w'uruhinja, noneho bamara kugufungirana mu nzu bakavuga ngo kuri kujya kuri se, kujya kuri yitara, ubwo ntubona kuri kugera. Ari kuba mu Bakagufungirana mu nzu, bakavuga ngo uzajya wonsa umwana gusa, tuzajya tuguha amata. Ariko we ntabwo uza, okay, uzajya wonsa umwana gusa, nta kintu wemerewe kunywa. Bivuze nkosa njye nta Umwana we. kintu ndi gufata. Wabigenza gute? Urumva aho ngaho byonyine n'umwana ntazabona icyo yonka, kubera ko umubyeyi biba bisaba nimba ari konka, I mean ari konsa, nawe agira ibyo afata, afata ibikoma, afate amajuice nyine, nawe yitabweho nk'umubyeyi, ko aba afite nyine uba uri kumukama. None z'abarya imyumbati n'ibishyimbo ntabwo Uretse bonsa? Maze ikibazo, kuva wavuka umaze gukora imibonano mpuzabitsina inshuro zingahe? Nta na rimwe, ndi isugi. Nawe uhise uhunga, va muri, garuka muri kamera bakubona. Reba hariya wasugiye, reba hariya wasugiye. Hagarara, oya, jya uvuge ukuri. Nimurebe Oya, isugi. nimurebe niba ari ukuri, murebere ko ari byo koko. None se ko wirukanka, umunyabyaha ngo avuga nta muntu umwirukanye. Dore isugi sha, dore isugi. Oya, oya, Mbese kuri kubiseka? Oya, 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 Erega oya. kubiseka. Mama, njyewe muze. Ariko mana, agasugi, oya, rati isugi ni njyewe, barabizi. Uyu mwana. Isugi ni njye, mana, isugi. Oya se. Oya, nyine isugi ni njye. Nifate ibyo njye ikintu gishekeje. Isugi yahunga. Urumva, murabizi, iyo abantu bakiri isugi bagira isoni. Ahubwo Haguruka bakubona wasugiwe, imurikira ariko isugi Okay, ubwo. Rata wanamugana afite isoni. Awe. Ariko sime nawe ntukadutere isoni. Dore isugi sha. Oya, ko bisekeje, oya, ni turi Nuko ari isugi. kubera nuko ari kubera. Abanyarwandakazi turi Ntabwo isugi. tubeshya. Ba basore mwabikoranye baraza kubibona ko turi isugi. Oya. Shira naramuka abonye iki Hari umuntu uri kiganiro. bumbone. Ushobora nabona iki kiganiro yabonye uri kuvuga ngo ni isugi. Uzi ikintu wabukoze? Ni ukuri kw'Imana, burya uba ukoze amakosa akomeye kuba wararyamanye n'umuntu, yego, ukamwemerera, ukamuha umwanya, mugakora imibonano mpuzabitsina, warangiza ukavuga ngo uri isugi. Uzi ikintu uba uvuze? Uvuze ibintu bikomeye. Uba Njye uvuze ko kubera uba uvuze ko ntacyo ashoboye. Nicyo uvuze burya. Already ukimara kubivuga ukavuga ngo ndi isugi imbere y'Abanyarwanda. Ubwo ntacyo aba ashoboye. Chéri wanjye None se ari arabizi. kuba ashoboye iki? Aya, ari kuba ashoboye iki? Ari niba Reka nongere musubirishemo: uri isugi. Njye ndi isugi. Uri Ni isugi. ukuri ni isugi. Ni Ni gute ukuri uri ndi isugi, isugi. umukobwa wanjye mugezi? Ni gute uri isugi, umukobwa wo mu mugira? Ese abakobwa bo mu mujyi bose ntabwo Umuhungu Iwanyu w'imanzi. bararoga. Umuhungu w'imanzi aba yitwa iki? Nyine aba ari imanzi. Tandukanya secteur na segiteri. Secteur na segiteri? Umurenge. Umurenge n'intara. Ndumva kera baravugaga ngo bya segiteri. Ni ukuvuga ngo segiteri na secteur kimwe n'umurenge, ikindi ni intara. Segiteri, oya, byose ni Ubwo ni kimwe. ukuvuga Ahubwo ashatse bimwe kuvuga byose ni kimwe. Igisubizo ni icyane. Okay. Secteur ni umurenge. Segiteri, aho ngaho ndumva ni ururimi nyine rw'Igifaransa. Tandukanya. Urumva? Yego. Tandukanya. Tandukanya, okay, kireka nkiyoreye ikindi gishobora kukunaniza, sibyo? Yego. Nanjye ndaje nkubaze mu kanya. Oya, njye Naje niko nkubaze. akandi Dore kusubiza. kumbaza ibikomeye. Mukamusoni yategereje umugabo w'amajoro 18,000. Mukamusoni yategereje ibihumbi Amajoro 18,000. Yategereje amajoro 18,000. Mbegu kuntu yari mwiza we muri bagenzi be bose, yaritondaga, yaraberwaga, yari mwiza imbere n'inyuma. Umunyeshuri bakundanaga yagiye kwiga mu mahanga iyo, aramubwira ati: "Dore ndagiye, rukundo rwanjye, uzantegereze." Uwo mukobwa yarizeraga muri bagenzi bawe ko yamutegereje amajoro 18000. Mbega ukuntu muri hano akana ko mu jisho. Sha, ndabona ari byiza, mwegere murebane. Ndeba sha, reka imanzi irebane n'isugi. Ariko ubu uzi ko ari byo we, reka mbe mipakuriyemo murebane gutya. Nanjye. Mundebere sha, byaba ari byiza. Ntabyo nzi. Uragira ngo mwande? Njyewe ndi hano mubibone ngo imanzi n'isugi bagiye kurebana. So, nibutse abantu gusura Banyigijeyo. Abantu mwibuke gusura Tereza Comedy. Tereza Comedy ni umukomediye wa danger, my friend. Afite, Imana imbabarire ko mvuze danger, mumbabarire namwe, afite Imana sinema ikubabarire, nziza natwe nziza turakubabarira. ziryoshye ni ukuri. Hariyo yasohoye ejo bundi abayisilamu bari kurya ipirawu, ni ukuntu Ego. iryoshye. Iyo bayita gute? Yitwa None se azahora ari umuyisilamu kandi mbona aba yabaye na haramu? So bazanasohore, okay, yego, ni kuri Tereza Comedy no kuri Trump Empire nani ku Isasu TV Show hari Isasu TV Show. Wowe twakinnye ngiye kugusoma. None ndabona bagiye no gusomanira imbere ya umukinnyi kamera, yankubise ni ukuri. Igihe twagira ngo Yewe, gukubita urushyi kundi mwacaga inyuma namwe nimubirebe, none bagiye kongera Twari gusomana. ugiye kugufata ku Mbibona. ngufu usoma. Nabona bateretse utunwa. We. Uyu muntu noneho yahise antera ubwoba. None se ibintu mwari murimo ni ibiki Yahise kweri? ahunga. Imbere ya kamera, mva. Nese ko ari Kamubwize sinema. ukuri. Yari sinema. Oya rwose, mwari mukabi. Ariko ngo muri sinema ngo hari igihe bijya bibaho umwana abantu bagasambanira. Yego. Oya. Ntacyo ufite. None ubwo urumva nari kube ngifute ryari kandi kuva cyagihe ntaregeze ndwara? Genda ubwire mama Yime cyangwa mama Queen, umva uri kundusha Kuramo inzoga. umutwe wawe sha. Mbese ubundi sinkoresha inzoga. Yarankuyemo amenyo nyuma yo kunkubita urushyi. So reka twikomereze ikiganiro cyacu. Rata. Ubwo rero- Dore yambaye udufi dongo ateretse n'intunga. Ngo do ni muri mwadeperi ni mundorere. Zana uwo mutwe wawe. Rata. Satani Dore umutwe wa agutamazi. ADPR Dore umeze sha nk'uyu. ADPR kandi ngo ni isugi. None si isugi babirebera ku mutwe? Izi ni isugi. Oya, umva. Niyo Amba- ubasha kurenga ku mategeko ya Igitambaro ADPR, mwana wa mama. Oya, urumva ubwo akoze icyaha abasaba Oya, imbabazi we. imbere ya kamera. Ye. Ibi ni Imana haramu. imbabarire. Ariko se kuki muvuga ngo gusuka turyamye ni ikizira? Ntabwo ari ikizira, ariko Ntabwo ari ikizira, ibi ni ukugira ngo Wowe uri isugi, hanyuma wereka nkwibariza ikibazo. Imbaza ndi tayari. Ariko bareke mbanze mbe inzobe, yandushije. Uri inzobe Inzobe rwose, Mana yanjye, rwose. we. Mana yanjye. Ariko nanjye ndakayobe. Reka turebe kuraho imisatsi turebe. Uyu w'iminwa ye iratukura, ajya muri ikiyoga. Ubu si yandusha inzobe, reka Ngira ngo turebe. twakirisiza Imana. Ngenda ngira ngo twakristo. Ariko uzi ko nabyishe, nakombye kuba naje mu kiganiro meze gutya. Uzi ko ari byo, yes, aha. Noneho twe ubona. Ahubwo nawe uba wambaye ingofero, ya ngofero iri ngo yambare, banza wambare ingofero, huya nawe. Yambara ingofero tuvange. Kugira ngo sitira yanjye ipfe mane, reka ngire gutya basi nibura. None se twe twambaye ingofero niba hatariho imbeho? Rata harakonje. Oya, nanjye nambaye ingofero y'imisatsi. Ahantu hakonje, ariko twiyambara. Hari abantu bavuga ngo imibonano mpuzabitsina ngo ituma umuntu agira ubushyuhe. Nibyo koko cyangwa baba babeshya? Iki kintu tucyumvikane mu Baza gisobanuro. bazikoze. Cyangwa ni uguku. Njye ndacyari Baza umwana. babikoze, njye ni isugi. Imibonano Ushabuze mpuzabitsina. ko ni ukuri, niba uri gukora iki kiganiro nzagishyira hanze. Njye ndi isugi. Niba uri kuvuga ngo uri isugi, uzi neza ko wakoze imibonano mpuzabitsina, umenye ko utazajya mu bwami bw'ijuru. Ariko Nanjye rata ni ukururu. Keretse- Bajye bakureba. Uretse Reba. wumvise. Reba Ni n'agahe. umukobwa. Uretse wumvise. Dore n'agahere Keretse- karanga abantu b'isugi. Ese ko nanjye utambaza ko nanjye ndi isugi? Nawe ndi kukubaza nyine. Dore agahere Uri karanga isugi abantu n'imanzi. b'isugi, rata mwakabonye? Nkaba Dore ngaha. n'imanzi. Abantu Nawe bafite mujye aka mwenda gaheri ni kubeshya abantu mwana. b'isugi. Sure. Ok, twese turi hano si kuri gusuka turi uyu mukobwa ubu ngubu chéri wawe sha niba uzi icyo ari kukubona ikiganiro uri kuvuga, avuga ati sha uri ati ni Ayiwe, chéri wanjye ntiwambonye se? Si ubizi rata? Rero niba Kutaranjyana se? So azakujyana, yego. Aka gasatsi kajye kegera hino kugira ngo karyame gutya, nibyo byiza. Uzi ko n'imisatsi nyikunda, ariko ubu ngubu niciriyeho iteka sha. Gutya ni fresh, yego. So inshuti za Homeland 7 TV rero dukunda kandi tuza ku mutima, mujye mudutera inkunga, mutubwire ibitekerezo, ibyo twakongeramo, ibyo twakuramo, ariko munakore subscribe. Umuntu aramutse yishyura inzu ukwezi kukagira iminsi 30, ukundi kukagira 28, kubera icyo ayishyura kandi anyway, umuntu yishyura inzu mu minsi, anyway, munsi iki kibazo nshobora kuba ndi kukivuga nabi. Umuntu yishyura inzu ukwezi kugira iminsi 30. Yes. Mwarabwiye landlord ko nyuma y'iminsi 30 mu mpera z'ukwezi uzajya uhita umwishyura, ariko ukwezi kukagira iminsi 28. 28, biterwa n'iki? Ukwezi kukagira iminsi 28. Kuki Ubwo iminsi 30. Kuki wamwishyura nyine? None se urumva wamwishyura iminsi 30 nyine itaruzuye ukwezi Ukwezi kwarangiye, bizi uko kwezi kwagize iminsi 28. Uramubwira ngo ategereze ku kwezi kuzuzura 30. Ubwo kwezi ntabwo kuba kurimo, bajya bagukuramo. Okay, iyo bavuze ikinyabibiri ni iki kiza mu mutwe wawe? Kinyabibiri? Umuntu ufite ibitsina bibiri. Ni umuntu ufite ibitsina bibiri. Ibitsina Wese ufite bya bingahe? Yesu. Eh? Ufite bingahe? Kimwe. Mfite kimwe. Ufite bibiri se wabigenza gute? Mfite bibiri, nasaba Nakiyakira. Imana igakuraho kimwe. Wakunda. Uramutse ufite igitsina gabo ku mubiri wawe n'igitsina gore kandi byose bikora, washaka? Ntabwo ari ukubabeshya, najya asaba Imana igakuraho kimwe. Byose biriya Kuko urumva, wibaze nimba byose Bikora. bikora, noneho murumva atari ikibazo? Ntabwo wakenera umugabo ariko. Ahubwo se ubwo byose bimukeneye rimwe? Oya, navuze Ya sugi yacu. Kadeperi. Ubwo mwareka kumva. Oya, okay, tumireke. Dore ikimenyetso cy'agasugi. Shamana yigo kuko. Agasugi. Shiriyo. Original. Ya, ati byose bimukeneye, navuze ntabwo navuga ngo ufite ibitsina kobwa bibiri, ahubwo se reka nkubaze. Kimwe ari kimwe. Reka uretse mubaze, uramutse ufite bibiri. Okay, iyo igitsina kitaza kuba aho kiri uyu munsi, tuvugana ku bitsina kuko ni byiza, wumva cyakagombye baguha amahirwe ngo ugitere ahandi hantu, wumva wagitera he? Nagitera aho kiri. Oya. Nyine bakubwiye ngo ukihakure aho Nyakure. hatari, wagitera he? Mu kiganza. Yewe, njyewe ndifashe. None igitsina Umbajije giteye mu ikibazo kiganza, nagira. igitsina giteye mu kiganza ntajya woroshye. Yewe, najya noneho wahita Ni ukugenda nkagusuhuza gutya Tukaba indi ikaba turasanga. yinjiye. Oya. Nyine byaba ari byo, kuko ibyaha bimaze abantu. Uramutse igitanga mwasuza kikinjira, ubusambanyi bwagabanuka. Nawe wajya- N'ubundi bwaba ubusambanyi Wajya urubona abantu bafatanye mu biganza. N'ubundi byaba ari ubusambanyi. Ngo ariko Hari ubusambanyi bwinshi. Yego. Kumva. Hanyuma iyo bavuze agakingirizo, wowe wumva imikoreshereze y'agakingirizo ikwiye gukorwa gute, gukoreshwa gute? Kwirinda sida ni Umukristo se akwiye gukoresha agakingirizo? Oya, tugomba kwifata twebwe. Uri umukristo, ariko Mana yanjye we! Aho se Ukwihangana no kwifata. Umukristo wanze Tugomba kwifata. Wowe dore yego, iyo bavuze isugi yasigaye niki kiza mu mutwe wawe? Sugi Subiza. yasigaye? Subiza wowe, nakomeje kwibanda kuri aka kantu, kuri aka ka ADP nawe nsubiza isugi yasigaye. Izi yasigaye se ngenda bizi, ntabyo nzi pe. Sure. Ahubwo mumbwire ibyo bintu. Yasigajwe inyuma n'amateka. Iyo bavuze ngo isugi yasigaye, isugi yasigaye ni igiki? Sharika mbabwize ukuri, Yashubijwe ejo bundi muri bibiri mu kinsubirize nyine isugi So yasigaye. uko biri kose tuba dukwiye.